reka twongere tubasuhuze inshuti bakunzi ba radiyo mariya rwanda tugeze muri wa mwanya radiyo yanyu yageneye ikiganiro urugo ruhire ni ikiganiro mugezwaho nange marie jose uwiringira uyu munsi sinda inge nyine ahubwo turi kumwe n'umutumirwa padiri jean bosco ntagwungira padiri mukuru wa pavuwase ya remera muri ariko ya kigali agiye kutuganirira ku bihungabanya ubusugire bw'umuryango mu isi ya none bifitanye isano n'impinduramatwara mu mitekerereze no mu mico padi tubahaye ikaze muri sitidiyo za radiyo mariya rwanda murakoze muri iki kiganiro kigamije gusigasira urugo umuryango ngiye gusobanura nk'uko umaze kubivuga ibihungabanya ubusugire bw'umuryango mu isi ya none bifitanye isano n'impinduramutwara mu mitekerereze no mu mico mbere na mbere ariko ndabanza mvuge ku mateka ya hafi hano kugira ngo tumenye uko umuryango wari uhagaze mbere mbere y'iki kinyejana y’ikinyejana cya makumyabiri umuryango wari ufite ubusugire bukomeye ubusugire bushyigikiwe n'inzego zabigize inshingano kuva kera imbuga za leta ubutegetsi bw'ibihugu bwashyiragaho amategeko n'ingamba zirengera ubusugire bw'umuryango kirizana nayo ikaza mu zikubitiro ikagira inyigisho zihahabwaga agaciro kandi zikanakurikizwa hari hariho n'umuco mu bihugu byinshi ndetse no mu rwanda turabizi imiryango migari ababyeyi inshuti abaturanyi bakagira uruhare rukomeye mu kubungabunga ubusugire bw'imiryango ariko kuva mu kinyejana gishize haje inkubiri y'impindura y'impinduramatwara mu mitekerereze no mu muco iyo twita postmodernisme yaje isenya yima ijambo n'agaciro izi nzego mvuze haruguru maze bigira ingaruka mbi ku busugire bw'umuryango bidasize kandi n'izindi ndangagaciro zari zisanzwe ziranga imibanire y'abantu bityo uburere uburezi bw'abato n'ibindi byinshi bihindura icyerekezo bifata inzira itari isanzwe iyo mihinduramatwa rero twita posomodernisme irangwa n'inkingi nkuru zikomeye iya mbere ni ugushyira hejuru muntu ikamushyira mbere ya byose muntu ariko ku giti cye ikareba uburenganzira bwe ubwigenge bwe ibyifuzo bye bikaba ari byo biba iby'ibanze hatarebwe ibyo inzego ziteganya umuntu yabaye nk'ikigirwamana kuko bamubwira ko afite ukuri mu bihe ko nta kuri kudakuka kubaho ko n’iby’abandi bifite ukuri ariko ko nawe afite ukuri kandi ukuri akaba agomba kuwugenderamo indi nkingi ni uko ibwira umuntu uwo nguwo ko agomba kubaho neza kandi uyu munsi akagaragara neza ko nta mpamvu yo kwibabaza nta mpamvu yo kwiyima ko ahubwo atagomba kuba barangwara arateganyirize ejo amavuta y'umugabo ngo namuraye ku mubiri ngo iby'ejo bibara abeshwa kandi muri iyo nkubiri umuntu ahabwa agaciro n'ibyo ashobora kwinjiza n'umusaruro afite n'ibyo ashobora gukoresha cyangwa se gukonsoma agahora ashakashaka ibishyashya agata umurongo w'ibyari bisanzwe iyi mpinduramatwara yanegekaje cyane ubusugire bw'umuryango kuko aho kumva ko umuryango ugizwe n'umugabo n'umugore bagirwa umwe mu isakaramero ryo gushyingirwa buri wese yashyira imbere ubwigenge ibyifuzo n'imyumvire ye atatekereje inyungu z'umuryango ubuzima n'umubano w'abagize urugo bigashingirwa ku nyungu n'ibyiyumviro by'umuntu ku giti cye nta agaciro z'umuryango nta nyungu z'umuryango ziba nyambere ngo ziba zikubitiro umuntu abe yazinambaho ngo abe yanazipfira ntiba bigishingiye kuri ya mabwiriza n'amategeko y'a nzego kuko zateshejwe agaciro mabwiriza twita ya leta cyangwa se ya kiliziya n'amategeko y'imana uko buri wese yumva yihagije kandi ashobora kwitwara uko ashaka muri wa muryango muri rugo ikibabaje cyane ahubwo ni uko usanga izo nzego ndavuga cyane cyane za leta ndetse n'imiryango mpuzamahanga bishyiraho amategeko arengera izo nyungu z'umuntu zikagusha inyungu z'umuryango hasi bigahungabanya bikomeye ubusugire bw'abashakanye ugasanga leta irutswa igitutu n'imiryango mpuzamahanga ivuga ko iharanira uburenganzira n'ubwigenge bwa muntu kugira ngo ushyireho amategeko abangamiye umuryango yitwa ko aboneye umuntu ku giti cye urugero ni nk'amategeko yorohereza abantu gukuramo inda niyo baba bari mu muryango wabashakanye amategeko yorohereza abantu gutandukana divorce amategeko yemerera abantu bahuje ibitsina kuba nabo bashinga icyakwitwa umuryango kubera ko ngo babishaka kubera ko ngo ari uburenganzira bwabo gusa batazirikana ishingiro ry'umuryango ko hari umugabo n'umugore imana yashyize hamwe ngo babane kandi bungure isi ugasanga izo nzego twavuze usibye kiliziya zishyiraho izo ngamba kubera inyungu z'umuntu ku giti cye urumva ko turagendera muri wa murongo ukore umuntu ku giti cye batareba za nzego z'umuryango naho imiryango migari mu muco twari dusanzwe tuzi nayo yatangaga impanuro bigatuma imiryango yubaka igasagamba ariko ubu ngubu iyo miryango migari y'ababyeyi n'abaturanyi yasimbuwe n'ibyiciro by'urungano bagahurira mu byo twakwita imihuro mu migoroba bagakora ibyo bita burayi shawa maze bagatanga impanuro zabo impanuro akenshi usanga zitubaka ugasanga hari abo twaganiriye nigeze nzijyamo ariko hari abo twaganiriye nkababaza icyo bahanuraho abandi ugasanga barababwira cyane cyane ubucakura n'uburyo bwo kwirwanaho imbere y'uwo bashakanye nk'aho bagiye guhangana bakababwira inzira zo kumukuraho byinshi bakababwira ko batagomba kuranguza ibyo batanga ko ahubwo bagomba kugira icyo bizigamira batagomba kwereka uwo bashakanye ko bagomba kugira umwihariko ibyo rero bituma ugiye kurushinga agira ubwoba bw'urwo agiyemo. akagira ubwoba bw'ejo hazaza batangiye bamubwira ko ari uguhangana ahubwo atari ukwitanga ntekereza rero uwo muryango aho buri wese ahagaze ku nyungu ze bwite nta guhuriza hamwe nta cyerekezo kimwe nta kuri babwirana ntibafate akanya ngo baganire abana nabo urubyaro bibarutse nabo bibukwe ngo uwibahetse aba yereka uwo mu mugongo batangira gusuzugura ababyeyi bakumva ko nabo bafite ijambo bakumva ko impanuro n'amategeko byabo bitabakanga ko nabo bafite ukuri ni ukurugo rwose rugatangira gusobanya induru zikavaho. ibi byonyine kandi by'ubusugire bw'ingo tuzirikane uburyo biza kuko hari abakeka ko biza ku buryo bugaragara batamenye n'inzira byaciyemo biza bucece biza mu mayeri biza cyane cyane mu bitangazamakuru muri televiziyo mu mbuga nkoranyambaga mu iyamamaza mu mafilme kuko iyo mpinduramatwara ntaho ngaho ica by'umwihariko kuko tuzirikane nk'amafilime aya ngaya bita terenovera mukurikiye nk'aya mafilime aza mu byiciro muzarebe buri gihe aza avuga umuryango areba umuryango ugasanga arapfubya indangagaciro z'umuryango ugasanga nta udahemuka barwanaho bakagaragaza amanyanga n'amayiri mu miryango bugome bunyuranye ibyo kandi bigatwara umuntu kamutwara rwose za filime nazo niuko zibuza abantu kurebana no kuganira no kwishimana ngo buri wese umuco asanzwe afite awusangize undi ugasanga buri wese ahagaze ku bye ahagaze ku ki muri ibi bitangazamakuru usanga abitwa ibirangirire abasitare muri muzika cyangwa mu mikino muri siporo mu mafilime aribo babaye icyitegererezo aribo babaye urugero rw'imyitwarire mu buzima ugasanga abakiri batoya ndetse n'abakuru barashaka kwitwara nk'aba bandi babonye kuri za televiziyo cyangwa babonye ku mbuga nkoranyambaga kandi akenshi baba barananiwe n'urwo rwego rwo gushyira hamwe mu muryango ibi rero byo kunyuranya aho buri wese areba mu cyerekezo cye bituma abashakanye nabo babyaranye batagira icyerekezo kimwe buri wese ashakashati ibye ntamenye ko abangamiye undi umuryango buri wese agahugira mutwe ugasanga telefoni yigaruriye urugo amafirime imipira ntawe ushobora kureba undi mu maso ibi byose rero bituma nta eshanje nta eshanje ibaho ibi binyibukije umugabo n'umugore barashakanye bakiri abageni batoya umugore bakaba barambwiye ko umugabo iyo adashigaje ibiryo aba adahazi kandi ko iyo umugabo adahaze urugo rusenyuka umugabo nawe akaba yarahawe uburere bw'uko ibiryo uhawe ugomba kubimara byanga bikunze ku isahane kuko gusiga ibiryo ku isahane ari uburere bukeya tekereza uko byagenze umunsi wa mbere umugore aragabura umugabo arabimara mu kinyabupfura umugore bukeye yongera rasi yongera kanditi umugabo ari yandayanda arabimara ariko ararananiye umunsi wa gatatu umugore aravuga ati ndarutanze umugabo wanjye ntahaga rirasiyo ku isahane ayikoba kabiri umugabo ararya noneho bigeze aho biranamurwaza aza kubwira umugore we atari kugiye kuzangisha ibiryo una tariki iwacu iyo udashigaje ntabwo uba uhazi umugabo nawe aravuga ati natwe iwacu iyo utamaze ibiryo burya nta burerero ufite ni imico itandukanye ariko ntabwo bari barabonye umwanya wo kubiganira ngo bamenye aho bahuriza kubera ko buri wese yumvaga ahagaze mu bye kandi abifite mukuri iyi mbinduramajwi rero iki gihe tuzirikane ko ifite imbaraga nyinshi zishingiye mu bitangazamakuru igacengera kabunga indangagaciro zose zari zisanzwe igasigara iyobora itegeka abibeshya ko nabo bigenga ibingibi ndabivuga kubera ko muri iki gihe hari igihe tubaho tugafungura ibi ibinibi tukambara ibinibi tugagega ko twabihisemo kandi ari ibi bitangazamakuru byadutegetse kwitwara gutya cyangwa kwambara gutya nzarebe muzasanga mu mu nzira cyangwa mu isoko mugasanga abantu bose bambaye amapataro y'amakoboyi ukibaza niba hari uwashyizeho iryo tegeko ariko bose ugasanga babihuriyeho ntabwo ari wowe wabihisemo ahubwo niba itangazamakuru za pubulisite niba abasitari babyambarana ukaba ufite ingwamo kwambara nkawe cyangwa se ugasanga insoko zo z'abakobwa ni uko zabaye zimwe burya ntabwo ari wowe wabihisemo ahubwo uwo wabitegetswe wabitegetswe nuko wabonye abandi babikoze cyangwa babyamamaje binyuze muri bya birangirire twavuze bisa n'ibituyoboye ikindi rero kiranga iyi mpinduramatwara ni uko umuntu muri uko kumva ko ibyifuzo bye n'ubwigenge bwe bigomba kugira imbere ya byose aba ashaka buri gihe kubaho asa neza agaragara neza inyuma imbere byo n'ibindi ugasanga urashaka gutura muri karitsiye iriya kuva mu nzu nk'iriya kandi iyo nzu utanabifite n'ubushobozi ukaba no mu myenda binyibukije umugore uhereza gutandukana n'umugabo bari batarana abana kubera yuko umugore yavuze ko atazatura muri karitsiye umugabo yari yarubatsemo kubera ko yari karitsiye atibonagamo bituma umubano uhagarara kubera iyo mpamvu kuko atari ahantu heza ahantu yishimiye ahantu hamuhesha agaciro birababaje rero kubona imibereho y'umuryango muri iki gihe inkungwa niyo mvugururamatwara aho kugira ngo izari zisanzwe ari ndangagaciro zitwa kwihangana zitwa kubabarira zitwa kunambira urugo kuba umubare utiriwe urugo n'abana bititwa ubutwari ahubwo bikitwa ubugwari bikitwa kwitesha agaciro ibi byaragaragaye mu miryango hirya no hino ku isi ndetse no mu rwanda ko imiryango myinshi yasenyutse igatandukana ku buryo bugaragara kubera kunaa kwihangana no kunamba ugasanga hari n'indi yatandukaniye mu rugo mu nzu abantu ko inyuma ya jenoside mu mashuri wasangaga abana bafite ababyeyi bari kumwe cyaa ari ikintu kidasanzwe inyuma ya jenoside mu myaka ya 6 kuzamura ko bana bavutse imbere ya jenoside wabaga adafite umubyeyi wapfuye yabaga yarahunze cyangwa afunze ugasanga kubona ababyeyi bari kumwe ari babiri b'umwana mu ishuri ari imbarwa rwose ariko nubungubu birasa nabyo n'ubu birasa nabyo kuko abana ni bakeya bafite ababyeyi bari kumwe iyo urebye imibare uko iteye baba baratandukanye muri leta baratandukaniye mu nzu bamwe baratandukanyijwe n'akazi n'ibindi byinshi ni impuruza rero tugomba gutabarira dusubire ku isoko kuko imana yaremye umugabo n'umugore ibaremera ku bana kandi n'umwana wayo yaraje yinjira mu rugo rwa bene muntu kugira ngo isubize agaciro uwo mu bana twongere dusubire ku ndangagaciro za kirizihya indangagaciro z'umuco usaba ku bana ndabashishikariza gusoma inyigisho z'abashumba bacu inyigisho z'abapapa inyigisho za konsili vatikani ya kabiri Muzasome some muri seletisya ya papa franco familiaris konsorutio ya mutagatifu papa yohani paul kabiri romani witte gaudium express kugira ngo tumenye izo ndangagaciro kandi tuzigishe hato tutazasenyerwa n'iz'impinduramatwara ahubwo abari twe tuzivugurura mu nyigisho z'abashumba bacu

nabanje kubareka ngo mubanze muganirire abakurikiye radiyo mariya rwanda mubinjize mu nsanganyamatsiko neza mubasobanurire uko umuryango uhagaze kuri iki gihe n'impamvu yabyo ya mutugaragarije ko biri guterwa n'impinduramatwara yazanye n'ikinyejana cya makumyabiri ubwo ni mu myaka y'igihumbi magana cyenda mirongo niho hatangiye zino mpinduka mutugaragarije ko byose bizanwa n'itangazamakuru ni n'imbuga nkoranyambaga n'amafirime n'ibyo tureba kandi bikaza koko bigahungabanya umuryango natwe turabibona niho rero nahise ntekereza muri kutuganirira tuvuga ngo burya koko bya bindi biri kuba mu muryango kuri iki gihe kirizira abibona mwavuze muti hari imiryango mpuzamahanga igenda ishaka kubitsindagira mu mategeko ya leta ndetse n'abafata ibyemezo mu gihugu bakavuga bati turemera tubeho gutya bakagira amasezerano bagenda basinya yo gushyigikira ibintu bimwe na bimwe bishobora guhungabanya indangagaciro kamere z'umuryango kiriziya ibikoraho iki urakoze cyane kiriziya kubabwira ikongera ikatugarura kuri ya soko y'ijambo ry'imana iremwa ry'ibintu uko imana yaremye umuntu kandi ikanazamagana za nyigisho niba batangiye kuvuga bati dukora umuryango w'abahuje ibitsina kiriziya yarabyamagaye ku mugaragaro igarura abantu ku ijambo ry'imana n'ubutumwa muntu yahawe hano ku isi icyo nticyakwitwa umuryango kizihitwa ikindi kizihitwa ishyirahamwe kizihitwa ikimina nk'uko bigenda ariko ntabwo izihitwa umuryango ibyo ngibyo kiriziya irababwaga kandi n'ibi turimo gukora nicyo bigamije ntitugomba kurebera tugomba kwibutsa umuryango ko wugarijwe ko watewe kandi ko watewe n'ibihangange kandi ko byawinjiriye ku buryo bwose impande zose cyane cyane ko ubuzima bwacu buriya buziritse kuri ibi bitangazamakuru kuri izi mbuga nkoranyambaga ni ukugira ngo dushishikarize umuryango kumenya kubikoresha no kumenya icyo bashaka kutugeraho ababiduha hari aho bifuza ko tugera natwe tugakenga rero nuko ubabwira ngo ni mu ibyo byose babaha ntimugafi kwasaba ngo mubimire mubone ko ari bwo buzima ubuzima tubona mu mafilime ubuzima tubona na ibyo bihanganye ibyo birangirire ntabwo ari bwo buzima imana yaduhamagariye mu muryango iki kiganiro mu kiduhaye mu gihe nk'abanyarwanda ubwo ndavugira aba b'abanyarwanda mwakomeje kuri jenoside n'ingaruka yagize aho umuryango wari uriho urugo rurimo umugabo n'umugore ari mbarwa ubu n'ubu ngubu mukavuga muti birungeye birazanye kubera yampinduramatwara iri kugumya gucengera mu miryango tukaba dufite n'akaruriro twaboneye kuri korona virusi muri iki gihe aho imiryango yahuye n'ibibazo wenda by'ubukungu kwa kundi muntu ashaka kubaho wenda bigahungabana ese imiryango muyibwira iki kuri iki gihe ubutumwa natanga ni uku burya ikibi cyose ntabwo cyiza kije gusenya hari icyo ibi bihe bitwibutsa bigomba kutwigisha ntitugomba kubibonamo gusa ko bije kudusenyera urugo bije kudusenyera imitungo ahubwo bije kutugarura ku cy’ingenzi? umugabo n'umugore batajyaga babonana batajyaga bahura batari bazi abana babo imico yabo ubu ngubu abenshi babonye uburyo bwo kubana no kumenyana kurushaho kandi hari ubuhamya bwatanzwe ikibazo ni uko hari ababifuje ubusa aho kugira ngo barusheho kumenyana ahubwo bakarushaho gushyamirana kurushaho ibyo nabyo birababaje ariko rero ubuhamya bwinshi twabonye kandi abatari babugeraho nabo bagerageze ni uko iki gihe cyatumye abantu bongera kurebana mu maso ya mirimo yatumaga bacurikiye repfo na ruguru ngo binjize byinshi bakonsome byinshi kovid yababwiye ko ari umwanya wo guhagarara umuntu akitekerezaho agatekerezaho ava naho ajya kuko atari o kuba mu bintu gusa aboko agomba no kumenya kubana n'imana akamenya no kubana n'uw bashakanye mubona hari icizere cy'uko uyu muvuduko wizi mpinduramatwara uko twagiye tubivuga hari icyizere ko bizagera aho bigaragara cyangwa tuzongera tugasubira ku ndangagaciro kamere z'umuryango mwatubwiye tubwiyi bwa burayidi shawa aho abagiye gushyingirwa batakigisha inama bakuru ahubwo bagenzi babo ari bo bajya kubaha impanuro nazo twasanze zibinjiza cyane mu kugumya gutatira za ndangagaciro hari icyizere ni cyo twashingiraho tuvuga ko wenda indangagaciro z'umuryango uko imana yawuremye uko imana yifuza abashyingiwe bagomba kubana ko bizagaruka icyizere kirahari icyizere kirahari kubera ko kiriziya yarahagurutse imiryango yarahagurutse ubu turatanga ibiganiro ahantu hose kandi imiryango nayo ubu turimo turayiburira kuko hari igihe babanje kubibona nk'amajyambere nk'iterambere rije bikaza nk'ibintu bishya bagomba kureba no gukoresha ariko ubu ngubu turababurira ko ari uburozi ubwo burozi rero babwitaze kandi kiri ziratanga ubugombozi ni ijambo ry'imana n'inyigisho z'abashumba turavuga ku miryango wenda ishobora guhita isamira hejuru ikitwara uko ibonye hari ingaruka ziri kuba ku bana iki mwabwira abagize umuryango icyo twabwira abana ni ugutega amatwi ababyeyi mbere na mbere kuko umwana agomba kwakira uburere kandi uburere bwa mbere ntugukwiye ku babyeyi kimwe nuko umukuraho ubuzima mu gihe imana imuguhaye akaguterura akakonsa akagushyira hejuru ni ngombwa ko ugumya kumuha agaciro kuko yagutanze kubona izuba ibyo ushakashatse ibyo ubonye hirya no hino ukaza ukabigereranya ukabigera ku byo akubwiye ukabimugishaho inama kuko burya ibiri muri izo mbuga nkoranyambaga ibiri muri ayo mafilime mugiye mubifungura ntimukabimire bunguri mufite ababyeyi mufite kiliziya mufite ijambo ry'imana abo nabo mugiye mubagisha inama mbere y'uko dusoza ikiganiro se hari ubundi butumwa mufite mwatanga cyane muganisha ku muryango n'uburyo wahangana n'ibyonyi by'umuryango ubutumwa ni watanga ku muryango ni ukuyibuza ko uwatewe kimwe no mu ntangiriro umuryango w'imana waratewe uwatewe n'ayanzoka sekibi ariko imana yakomeje kuwuhagararaho kugeza igihe iwushubirije agaciro kawo nuko nababwira ngo muhumure imana ibahagazeho namwe mu mu ngorane zanyu mu mihengeri yanyu mu bibazo binyuranye by'ubukene mu bibazo by'urushako n'urubyaro byabananiye mujye gihe mwegera imana mwegere umubyeyi bikira mariya nawe yabaye umubyeyi muhumure imana izabaho imbaraga zo kurenga ibibazo murimo byose murakoze <laughs> mureke dushimire patiri jean bosico ntagungira umaze kutugezaho ikiganiro cyiza yatuganiriye ku bihungabanya ubusugire bw'umuryango mu isi ya none bifitanye isano n'impinduramatwara mu muco no mu mitekerereze aho yatugarukiye ku ngingo zitandukanye zigaragaza ko ibi turi kubaho uyu munsi izi mpinduka turi kubona mu miterere y'umuryango ndetse n'ibibazo turi kubona mu muryango atari ko umuryango wahozeho atari ko imana yaburemye ariko kandi mwumvise ko anaduhumuriza atubwira ko n'ubundi imihengeri cyangwa inkomyi ku ndangagaciro zigenewe umuryango nta na rimwe zitagiye zigaragara ariko yuko kiriziya iriho kugira ngo iduhe inyigisho igumye iduhiture kugira ngo koko dukomeze twubake umuryango uri mu murongo nk'uwo imana yawugeneye kuva ya murakoze rero nshuti uti bakunzi ba radiyo mariya rwanda ikiganiro cyacu tugisubikiye aha kumwe nanjye marie jose uwiringira naho ubutaha